mvuge umva mureke mvuge maze genshishitse sibyo mvuga Muraho muraho neza nshuti za Grace Cicire kanizere ko mwese mumeze neza aho muri nange meze neza ndashima imana ndabasuhuje cyane cyane ariko nibambira ngo cyane mu byumve hashize iminsi tari mikeya ndatekereza ko zisukujya kuzura byashoboka kwese kurimo kugiye kuzura ariko kugimuze abashuti banje bose mwambuze ndabaramukije yambi abantu bari hano mu Rwanda abarundi b'inshuti zanje barabanyandikira impano n'umugisha aba diaspora abantu bose bose mukurikirana iyi channel ya Grace Chi TV show imana ibampera umugisha reka mbisegure rero murambarira maze iminsi narabuze narabateye irungu ariko nyine kaba kagomba kunyuramo koko burafi koko buru kandi ko ari akaba gakenewe oya bibaho bibaho nyine hari igihe ubura nawe ubwa utabaza ntabwo yabikenewe ntabwo yabikenewe imana iza tuma byongera no kuba kugira ngo nongere mbure sibyo ndabizi ko mwakumbuye umuntu wabaye nyine ndabwira abantu ngo ikintu z'imana yamaye ni umuntu acyo iyo maze iminsi nari kuwukoresha rero barumva hari akantu kabuze muri njyewe I'm sorry nagarutse ndahari ndakomeye Kristo aracyandinze nukuri meze neza ndashima imana nagarutse mugiye kongera kumbara nk'ibisanzwe ariko nyine by the way munyereke ko mwarimu mwumbuye mbibone mundeba nibonere utuvyozi twinshi reka ndeke kwihariri ijambo kandi ndi kumwe na nyiramushyusha kade wasuza wanje ezwenze nushinge bwemvuga batanda Hello friends and family, welcome back. Tukatubakumbuye, we are so excited to be here again. Nyine tukatubakumbuye kuza tukaganira namwe. Ama message ni twara yabonye, abenshi ari ngiye nabasubizaga. Ai ko zamuzaga karyari twara babuze ariko murabibona ko twagarutse kandi turashima Imana. Imana ko tumeze neza. Twizeye ko namwe umeze neza aho muri. Imana ibamere umugisha. Ko bitanze cyane. Ndaza kure ukuntu nabibahereza mujye mundeba kuri Instagram mundebe kuri TikTok subira utarabivuga na hano kuri sinjya mbivuga n'ukuri vuga ni yanjye we iga ivuga nge yanjye ni Uwera Divine 22 Uwera Divine 22 okay mugenda mu following hose tujye dukomeza tubane mu buryo bwose uyu munsi dushaka kuba tutari kuri YouTube ejo tukaba turi kuri Instagram hari ako yashira ko mana we shaka kugira kandi ariko kunukoreye na fite telefone cyangwa ndavuga ko sundi wajya live ariko yambwiye na gira live abantu baramubuza ngo cyangwa message twara kubuze iki niki na wajya live noneho usuze abantu bawe umva twagiye live ibirate ngai abantu ijana bari bangize aramukumbuye cyane ariko yamurabona ko yagarutse kandi ameze neza cyane ari benshi bagiye bamwandikira abantu bamara message ni ukuri shufite inshuti kandi nziza njye ndazishimiye arabona agiye nsubiza kenshi telefone yashimye njye n'abaganye ifite arabona agiye nsubiza mbona bamubuze arabona itabaga nawe ntitaho kurumva na gahunda bose ntabwo tuba tuziranye nubwo wenda ari mukuru wanjye ariko ntabwo inshuti ziwe zose ariko tuba tuziranye ariko abo duhuriyeho bagendaga bamamagara narabitabaga kandi ndabashimira ni ukuri muri inshuti nziza cyane imana ibahereze umugisha ndatuma ndirase yurariza n'iki sike ntekereza ko twagiye kwa ikiganiro kugira ngo dushimire abantu inshuti zacu ikintu kuri kubasha afite inshuti kandi inshuti nziza cyane inshuti nakuye kuri YouTube imana y'isi n'ijuru sinzi ikintu nababwira usibye kwabwira ngo imana ibamere umugisha ndabakunda nzakomeza mbakunde uko byaba bimeze kose tuzagumana njye reka nkubwize ukuri hari ukuntu
hari ukuntu umuntu ashobora kukumenya kuri social media akagufatanya n'umuntu kubona kuri social media ariko n'ibyo uhita ubona yagufasha nk'umuntu musanzwe muziranye ngiye hari nk'ama message najyaga mbona se nkibaza uyu muntu usibye kuzana nk'aba ibiganiro tugaseka tukablaga kubera icyo umuntu nk'uyu mbese tumba mbona ko mfite agaciro mu buzima bwereka mbashimire imana ibamere umugisha mukuru kw'imana mara ndikwibaraguza ndiko mfite amagambo ndiko mfite imana ari umugisha nari maze kugahoga reka mbora vuge nari maze navuga ariko nange nari mbangamiye nemeze igihe nivugisha ngenyine nubwo ntazaga ahangaha ariko nivugishaga mw'abantu umwe Oya bayi da ntavuga garata ariko sinazaga ara kuri YouTube kandi iyo umaze kubimenyera byarabaye birenga no kwa kumva ngo nakazi uhita wumva ari ikintu kikuri mu maraso wumva ngo mutondo ugomba kuza ukagira ibyo habantu ariko iminsi itambutse iminsi mwambuze ndabashimira ko mwatumye mbona ko hari icyo maze mu buzima bwanyu buri umuntu kwandikira kuwa mbere wabuze cicitura kwara kubuze umunsi wa kabiri twara kubuze wa gatatu twara kubuze nyine mbona ko wa muntu hari icyo yabuze njye namuhaga numva nyine ngize kuraje yo kuvuga ngo ngomba kugaruka nk'abahe byanyu mana Yesu ubwo turahera he kadabi musuko ndikumva tujye kwibaraguza kubyo abantu tujye kwibaraguza we nyine umuntu ugiye kwibaraguza mari kuva ari umuntu ufite inkuru nyinshi yabuze ahera basa ari ukumbiye kubwira icyo abantu babwira icyo ikintu nari ngombye kubwira abantu ntababeshye ni ukubabwira ko mbakunda nukwabwira ko meze neza nukwabwira ko imana ikomeje kundinda nukwabwira ko mana we ushyambe cy'ingenzi nukwabwira ko umeze neza nukuri meze neza kwaga abantu benshi bibazaga shu meze gute nari navugaga ngo meze neza ibintu byinshi cyane ariko nyine nari mubona ko ameze neza by the way urasa neza thank you nukubera ko yabaye n'inzobe nawe umva mbabwira nakira imana itakorera umuntu imana iri kunsiga yarangize ikangira inzobe kandi sinyagize navuye mu cyiciro cy'abantu bibikarashatanukurisigandusha inzobe ariko nabeshye ni ukubera imana none gutuma w'inzobe cyane ariko nta kidashoboka imbere y'imana sibyo iyo ugiye mu cyumba ukabwira mana ndashaka ko mbizobe imana ikugira inzobe mw'abantu mwe ariko mana reka nkubwire ntababeshye ni ukuri ni ukubera imana nyine hari igihe umuntu aba ameze nk'uri mu mana cyane hari igihe kigera ukumva ushaka kwisengera gusa rero iyo uri mu mana nta kidashoboka iyo uri mu mana nta kintu na kimwe imana itagukorera sibyo rero agasura mfite akabiri muri kumbonana gakesha nyagasani sibyo rata kubwira ko babona abaye inzobe mana pese mbaye igikara ndikubwira ngo niko nakiri mu byiciro by'abantu b'ibikara nari baravanye mu bikara njyana mu nzobe sibyo kwisiga ka mukorogo ariko nawe urasa neza aya ntabwo asa neza ngiye ngaho ibisuko bisaze yo ndasa neza azi ko ndarukana n'abantu ufite ibisuko nkabageze ku bisuko wenda ndabikora ubwo kare ni umuvugizi abantu ni umuvugizi kabisa ariko mana we mana yanjye agahita nyine uyu munsi nta bintu byinshi dufite byo kubabwira arumva ahubwo avuga ngo birahari byinshi ahubwo ntabwo dufite uburyo twabivugamo ariko ikintu cya mbere twashobora kubabwira ni ukugira ngo mubone ko shi ameze neza ni benshi bagiye mwandikira kudakora ikiganiro bimeze gute turagukumbuye twarakubuze ese umeze neza ndabizi ko ari kubona ko umeze neza mbese niyo tageti ya mbere dushaka kubona kugira ngo mubone ko shi ameze neza sibyo ndi muri yesu ngo niyange uri muri yesu neza ngumama umva mbabwira hari akaririmbo cyakwereka mbabwire oya ibi ntangiye kubabwira ndabibabwira mu kindi kiganiro nshaka kubwira iki udahari turakwirukana nshaka kundi mukanya ngiye kujya gusenga penge si mpari pe kadata agiye kubatizwa mu abantu ese ni ngombwa uvuge kadata agiye kwakira yesu n'umukiza n'umwana n'ubundi naramwakiriye ahubwo ufite kubintu oya waramwakiriye ugomba kuba komfamudi kubera ko uyu munsi ntaho ubariza aho mbabwiye ngewe ngo uringewe uba ugiye kubatizwa neza mw'abantu kubera ko ubungubu ni ngewe nzi ibyo ngiyemo nge hari ibyo nibaza ko mu mbwiza ukuri hari ibyo nibaza ukuntu babatiza nyine nk'uruhinja urumva nk'umwana barumva nyine nta kintu nyine abazi urumva ubungubu ngewe ngiye kubatizwa ariko nzi neza ngo ngiye kubatizwa mbese mfite impamvu imyaka ngiye kubatizwa cyangwa ngiye gushaka umugabo oya bakuze bagiye kubatizwa bagiye uzi ko ari umuntu abaje nawe ugasiga ko nshaka kubatizwa nyine ni umuntu nyine utsengera ngiye kubatizwa arumva arambwira ngo ubwo ugiye gushaka umugabo
ariko na gahunda y'umugabo mfite vubanga ikintu ushaka cyane ngenda ashaka kazi ndashaka amafaranga ibyo bindi bizaza Imana ikaguhe Imana iguhe n'amafaranga Imana yarasezeranyije kuko igomba kumeza akazi kandi ndabyize ko ngomba kukabona muzanyibagirwe very soon muzanyibagirwe susuri cyaba kigatuma nkwibagirwa byo inshuti ni Yesu Sino kumbwiye. Oh my god, sorry bebe. Sawa. Ako mukuru ndu randura byemera k'inshuti ari Yesu. Ni Yesu nibyo ariko none hari abantu. Ngiye byo bintu rivuga ngano bose, ngiye fite inshuti kandi nizera kandi inshuti zanje. Ni inshuti ni Yesu niyo ya mbere ariko hari n'abandi bari inshuti zawe kandi bigaragarira amaso ya burundu. Oh yeah, hari ndirimbo cyari twarimbaga. Ngo Inshuti zo mwisi na kigenda zigukundira mu munezero wari umbyagika kuvaho iyo ntabwo ari inshuti nziza Yesu we yaraguherekeza akanya narayibagiwe ngo Yesu we akakugeza ibyago aragu Ine Yesu yaratambabwiye Yesu ni imbaraga kandi shaka ni inshuti ibaho nawe mu bihe byiza no mu bihe bibi hari ukuntu bahumva mu bihe bibi kuva Imana yagiye ariko abantu bose hari abantu bagira nko muri situation runaka na ngano bose bashobora kuyakira wowe nubona uri muri situation itari nziza ukabona ubasha nyine kuyakira ukabona kukomeye muri wowe Yesu mama muri kumwe kuko baguhaye umutima wo kuyakira ukumva kutuje ubutandukanye na wa muntu ugera muri situation runaka akajya nko kwiyahura akiyahuza inzoga agakora iki ariko wowe uri muri situation ari nziza ugakomera muri wowe nabyo Yesu bari kumwe nawe iyo umuntu yatekereje kwiyahura bivuge ngo satani bayamuganda akwiye kunye no bavuga ngo kwiyahura ngo ni karande ngiyubone yaya mu muryango ngano menshi akunda kwiyahura ahani bya bindi by'imyumvire y'abantu je nawe barikuriye ariko icyo nzi cyo nuko ari mu diamond ujye utera abantu ukumva ushaka kwiyahura bibaho ugira abantu batanga ubuhamya buriya iyo umuntu ageze kuri yavuye kumva yakwiyahura satani aba yakuganje ahandi mbese umva Wumva ko nyine ari cyo kintu ugomba gukora kandi ntabwo ugiye kwiyahura ntabwo atekereza ari ijambo rivuga ngo njye nkunda kuri babwira ni introduction ya Sabe hari ijambo rivuga ngo uyu munsi ari bibi ejo ko ari byiza none wa muntu ageze kuri yo kwiyahura ntabwo abasha gutekereza ko ejo bizaguhinduka kandi ubuzima tuba mu bava ngo ni work in progress urumva uyu munsi nyine ni step by step munsi ushobora kuba bibi ejo kaba byiza rigafedinga ejo kongera rikagenda neza kuri wa muntu ageze kuri situation yo kwiyahura ni satani wa muteye nyine icyizere cy'imana ivuga ngo ejo bishobora kuba byiza akakibura oya hari n'igihe imana hari ukuntu uba ufite ibintu byiza byinshi imbere yawe noneho umutima wo kumva wabitekereza ukawubura kubera ko satani ari kubona ko imbere yawe hari ibyiza nawe akabirwanya akavuga ati uyu muntu ngomba gutuma atarenga hano satani natsinde mu izina rya Yesu kandi ikintu nzi ni kimwe nuko ntabwo Imana itanga ikigeregezo umuntu adashobora kwihangana ntibazakubeshya hari umuntu ushobora kuza kuguha ubuhamya ukavuga se ibintu ubundi wabigizemo uri muzima ukumva ari ibintu by'umuntu ari kuza kukubwira kugira ngo wenda hari abantu tubona kuri kumacano umuntu akakubwira ngo ngo ibi baba babeshya ngo ni ukugira ngo babone viyuzi cyangwa se ngo mbabwize ukuri yashi bamubwire ngewe nk'aba mbabwize ukuri mw'abantu mwe hari ibintu ubungubu kugira ngo nzenge mbone ikintu cyasaga kuri YouTube numve kiramo cyangwa ndi kumva nyine nshishikajwe no kuba nakibona nkumva ngihaye umwanya wanjye bro bizagorana oya ariko njye ntabwo aribyo navugaga ku muntu ushobora kuza gutanga ubuhamya hari anatanga ubuhamya ari bwumva ukavuga se umuntu ni gute ibintu bibaho ukumva bidashoboka ariko ibyo byose iyo wabashije kubinyuramo buri Imana igwe iyo wabashije kwakira Imana hari Yesu umukiza data ari umukiza ni Yesu umukiza mana y'isi ni ijuru uyu munsi twaje kubwiriza kado wareka tukaririmba kakaririmba njye ariko nta n'ababwiriza njye ntabwo nkuwo muri iminsi ndi mu mavuta y'imana ngo udashobora kuba ari gusenga imana ibigukomerezemo ugiye kubatizwa umuntu ugiye kubatizwa buriya uba ugiye kwinjira mu muryango w'aba kristo ariko n'ubu ngubu nkurimo urimo ariko imbere y'imana ntabwo nase kubera iki bashyizeho kubatizwa n'abantu mwereka amabwire uyu munsi ndi kumva mfite ibintu byinshi byo kubabwira sigaye ufite icyizere muri njyewe imana igukomereza icyo kigaye mbashe kwakira ikintu nkumva nyine ni imana yabiganya ngiye gupfa oh ya ni ukuri gupfa nyine ni icyo gihe rero wowe muntu utameze neza uri mu bihe bigukomereye jya utekereza kandi ukaririmba ngo ubwiye wumve ko uyu munsi ushobora kuba nabi ejo bikaba byiza ubundi ugume muri Yesu wizere ko Imana ari we data n'umukiza ari we ubasha gukora ibintu byose bikagenda neza si umva kano karimbo bucara umunsi ujya mbwira no kubwira ngo kandi wumvire ngashara agakunda kandi njye n'akamwira ndagakunda ariko nkunda kukibagirwa sinzi impamvu
Rero ni bwo ndahunda uzagafata. Ubwo ryanje ribe. Ubwo nyitaho banje si nkunda kuririmba pe ko abantu umwereka mbabwire. Imana ni nziza kandi Imana iradukunda. Amina. Nyine nge ndumuhamwe. Amina, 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 amina. Oya ngiye kambabwire ngo ejo ndi nagiye gusenga arumva. Pastor arigisha ngo ubundi Imana igira umuriro. Urumva? Imana igira imiriro myinshi arukuri uvuga wenda ngo abantu bazashya bajya mu muriro kwa Satani ko n'Imana igira umuriro. Mere niba wumva hari ikintu nyine wumva utameze neza hamagara umuriro w'Imana uzutwika ibibazo byawe. Ibibazo byawe. Urumva kantu karafashe ejo bundi nyine hamagara buri Imana ati Imana ohereza umuriro wawe uzutwika ibibazo byanjye. Kandi Imana yamaze gutwika ibibazo byawe umuriro w'Imana nyine watwitse ibibazo byawe natekereza nta muntu waza kubimenamo amazi. Sibyo? Ya biba byarangiye ariko sirashaka kubwiriza we. Imana iri kumwe nanjye meze neza ndi kumwe n'inshuti nziza n'umuvandimwe mwiza n'ukuri pe ngiye ndi umuvugizi urumva ni ukuri hari igihe ndi gutekereza abantu benshi benshi bari banegereje hano kuri channel sibyo ya benshi cyane nayiboneye kuri Instagram yanjye nagiye live mpita mbona abantu ijana ndavuga what ariko nyine nikikwereka ko abantu bose bagukeneye bakeneye kuza kureba hari abakeneye kuza ngo ugire ibyo babwira ariko reka tubatangarize ko ariko mvuge umva mureke mvuge maze igihe nshishetse sibyo mvuga ariko nyine hari abantu njyewe ngo ubure n'umugira ngo ndupfa kuvuga njyewe ngo ubundi umuvugizi wacice mu mategeko kuko umuvugizi mu mategeko kuva ryari muko ni umuvugizi wacici ndi umuvugizi kuko hari abantu benshi bagiye bakuvugisha akaba njyewe bagusubiriza bitewe n'impamvu runaka njyewe ngo nawe umuvugizi hari abantu bari bategereje mu buryo bubiri hari abazi ko agiye kuza kuvuga ku bintu byabaye mu minsi ishize hari n'abazi ko agiye kugaruka nk'ibisanzwe mu biganiro ariko shiki wababwira ukuri kubyumva cyangwa se ukuri kubitekereza ariko bucura wowe bucubiranze ungaruye aho hantu kandi mu hantu nashaka gusimbuka naho harimo ariko hari akantu nkunda kuri Pasteur Mutesi nkunda kureba akunda kugakora mu biganiro hari ahantu yavuze sinibuka cyane yabivugiyeho hari ahantu yavuze ngo nize guceceka kandi mfite byinshi byo kuvuga ndumva icyo kintu gishobora kuba gisobanuye ibintu byinshi hari ibitari ngombwa ko nabivugira hano nta na rimwe nzigera nanicara ngo nje kubivugira hano muzakomeza mumbone nka cici vibe zanjye Imana ngiye nemera ko ibintu byose uyu muntu afite ubuzima aricyo cya mbere Pastor Mutesi ndibuka ushaka mbabwize ukuri mw'abantu ni ukuri ko hari abantu Imana izahana kandi ikabahana byo ngo yihanikirire oya mva nari nibagiwe Imana imbabarire reka mbabwire nkimuvuga nk'uko nawe ari mu bantu bakomeza abantu benshi ngiye nkunda kureba ibiganiro bye ari mu bantu bakomeza abantu benshi ariko nawe muri iyi misi akeneye abantu bamukomeza ngiye ndamusabira gukomera icyo nzi ni uko azi Imana nicyo cyiza kuri we kandi mu Mana niho honyine umuntu akomerera Imana ikomeze imusange imukomeze mu biharimo bitoroshye inshuti zanjye ntabwo yorohewe ntabwo yorohewe ariko n'abantu b'isi nabo bakamo abamubwiye iki kintu kuri ko hari abantu Imana izahana abantu muri iyi minsi abantu bashyize amafaranga imbere cyane kurusha ubumuntu ntabantu bakigira ubumuntu ni ukuri ibaze kugira ngo umuntu yifate azi umuntu yapfisha ujyane mu bibazo ari mu byago atangiye kuzana ibintu bitari ngombwa kuza kuvuga nyine niho mukomeretse umuntu kuko ku mwana aba afite igisebe ukakigira gutya ariko icyo nzi ni uko uwo wifuza ko abawe ntabwo azabawe ngewe nkurikije icyiza ni uko afite imana azi neza hari ikiganiro cye nabonye kwa sena ari kuvuga ngo ibihe ndimo binyemerera gutukwa binyemerera nabi mbese icyiza cye ni uko iyo uzi undi kintu iyo ikintu kitakugwiririye nicyo kintu cyari cyiza kubera ko iyo kikugwiririye ushobora kugira ikibazo bati se gute ibintu bimeze gutya na gutya ariko iyo umuntu aje nyine akakubwira ikintu wari uzi ko ari buvuge nta kintu cyaguhungabanya ni ukuri Imana imukomeze aranakomeye ariko imwongerera imbaraga ni umubyeyi ukomeza abantu benshi mu buzima butandukanye ni umubyeyi abantu benshi bakura amasomo uyu munsi nawe akeneye abantu reka ngiye musabire umugisha Imana ikomeze umuhe umugisha mu byo arimo kandi imufashe imuhe imbaraga ikintu cyose Imana ishobora gukora cyatuma akomera cyane ko azi Imana cyane njye mbarumva navuga ngo Imana ikomeze imuhe imbaraga zo gukomera kuko arakomeye pe turamukunda Pasteur wacu numva nako kajambo nk'ababwiye kubera ko nanjye hari isomo nagakuyemo aravuga ngo yize guceceka kandi afite ibintu byinshi byo kuvuga nanjye rero nta kindi kintu narenzaho ibyo mwabonye
umuntu uzicice nyina ranzi utanze ubwo nyine nuko buri wese ikintu cyabaye buri wese afite uburenganzira bwo kugufata mu buryo ashaka ariko ubwawe uba wiyizi n'abakuzi cyangwa se n'abari ruhande rwawe nakije ngo ntakuzi z'ubwenge oya n'ubwenge arebe ikintu akanariza agatekereza so yaba tunabireke nge sinifuje no kuvuga ngo ari bucura uruzanya ku kantu ndakamusubiza ati nago nashaka kukansubiza njye nashaka gusubiza abantu baharano yesha bikojeje sibyo kandi bizuko ama message ya menshi njye nasomaga n'ama mvugira ngo ubaze amatsiko ashire ikintu nababwira no kuwiteka ari kumwe nange nta kindi kintu nababwira kandi nagarutse mfite ubuzima buzima imana iri kumwe nange ngiye kujya ngerageza ngiye gukora cyane gusa afuti zange abakunzi bo kuri Grace Street TV show mwumve ko ibintu byose ari byiza meze neza n'ukuri ndashima imana kandi na ahubwo se nako baduhereza nk'inama y'ikintu kimwe twajya dukora urumva turetse nda nka vlog akenshi ubona dukora ama vlog ibiganiro cyangwa se n'ama game umuntu ufite ikintu gitekereza cy'ikintu yakifuza ko twajya dukora muri comment agishiremo ubundi ikiganiro tugikomeze tumere neza suko simba sobanuremo dukewe n'ukuri gusa mara isi n'ijuru ndakomeza mbisubiremo mwabana umwe mu nkunda imana y'umwijuru mbasabiye umugisha sinzi uburyo bw'ubwoko bwose utagabanyije imana y'umwijuru byumve ko mbikuye ku mutima imana y'umwijuru byumve ko bashimiye mbikuye ku mutima kandi na Kadete ndamushimiye inshuti yanjye mbishimira ni ngombwa it's my obligation and it's my responsibility ngera mwambwiye ko nshimira ya sibyo rero abantu mwari munegereje ndizeye ko mumbonye n'abayinzo bemeze neza ndigushima imana aca shaka ko yitubuje kugira ngo mumubone y'abayinzo oh mwizina ryawe mwizina imana nibona ngiye no kwitwiza zashaka ikindi kintu nkorera nago ndose kadereka nkubwire uzi ikibazo ngira mu maso n'abantu umwe ndwara amaso nago njya nisiga amavuta y'amazi mu maso sibara rero ko nubwo buhengengeza ubu none zikiza rero gikoto itukuza ni Yesu sheri ewe arakarimo twibagiwe uyu munsi ndirimbo zose sinzi ko umutima turagenda sharirimba no kuri bohore mureke mvuge maze iminsi ntari kuvuga oya naravugaga ariko mbana njye nshima imana yampaye umunwa pe Ndashaka kuririmba indirimbo. Oh hari indirimbo maze iminsi ndi gukunda ya Emmy n'abantu bakurikira social media zanjye cyane barabibonye ko najyaga nyipostinga buri gihe. Nihe harya? Neza ngarayikunda kurimbaza ngo ni wowe itwa wowe mana by Emmy hamwe n'undi mutipe ariko sinibuke zina ntabwo ari Singotoni nange byarariye rya zina ni Ake andi ngo rawo mugisha nawo amazi iminsi bari kudufasha mu bihe byacu cyo gusenga. Turirimba. Ah, ajya ivuga. Urukundo rwawe rugera kuri bose. Ingoyi za Satani uzirusha imbaraga. Icyubahiro cyawe nikikugarukire. Oya nta na kimwe kikunanira ntiwigeze ugwererana mu bihe by'amakuba uko byaba bimeze kose umara hafi nanjye sinzigera muva ku birenge oya nta na kimwe kikunanira ntiwigeze umererana mu bihe by'amakuba uko byaba bimeze kose umara hafi nanjye sinzigera muva ku birenge oya nta na kimwe kikunanira mana ya Aburahamu mana ihambaye uyu munsi bimenyekane ko ari wowe mana ya Aburahamu mana ihambaye uyu munsi bimenyekane ko ari wowe mana ijwi rigaze ariko nyine nandi gusubiza mesaje y'ingenzi ni wowe mana
iyo ashaka kumbaza mbaye oyo munsi bimenyekane ko ari wowe mana amina umuriro haleluya rumana nacyo gutwara uhengera uteye ubwoba urawutege kugatuza iminwa y'intare urayifunga oya nta na kimwe kikunanira haleluya amina ririmbye imana ikomeze ibahereza umwuka wo kuri indirimbo zifasha abantu mu bitandukanye ikintu nabwira abantu nuko ibyakubaho byose imana iyo wisunze imana hari igihe kigera umuvukanyi wawe akaba nta kintu yagufasha hari igihe kigera umubyeyi wakubyaye akaba nta kintu yagufasha hari igihe kigera inshuti yawe magari ikaba nta kintu yagufasha ukaba usigaranye imana yonyine akaba ariyo yonyine ishobora kukubwira ngo komera cyangwa se ihangane nyine ukumva ko hahandi ashobora kuza kubwira ngo ihangane ariko ntabwo yaguha umutima ukomeye imana yonyine niyo iguhereza gukomera ya rero reka ngire inama umuntu wese uri mu kibazo reka nkubwire ngo komera usenge muri Yesu niyo honyine umuntu akomerera muri Yesu niyo honyine ushobora gukomera ukibaza uburyo nawe ukomeyemo bikakagucanga ya rero reka dusenge imana ikomeze kubana natwe imana ikomeze kuduha ubuzima buzima ubundi dukomeze tuvuge gukomera kw'imana hari igihe imana ikunyuza mu kibazo kugira ngo uzaze nawe ubu ubuhamya bwigendera hari abantu benshi uzabera umugisha bitewe n'ibyakubaye yego ni bibi ariko hari benshi bazabikiriramo sibyo ya rero ndumva njye twanarekeraho ariko icya mbere ni uko mwumvise ko kakajwi kanjye kari hejuru kagihari sakuza ngasa kuzabyonje ndi kumva rero bavuze induru ariko byose ni ukubera ko nishimye imana ikora nababwiye ngo nsigaye nizera nk'ugiye gupfa sibyo kuri pe nsigaye nizera nk'aho ngiye gupfa nsigaye mfite mana yanjye icyizere kiri ku rwego udashobora sinzi impamvu utari nsigaye nibaza ngo bose ni njyewe ibyo byiza nsigaye mfite noneho bibaza ko nsigaye nicara hano nsigaye nicara nkumva njye kwita muri akazi urumva nsigaye nicara nkumva nyine ibintu byose nta sibwo nsigaye numva ko ibintu byose ari iby'isi nsigaye numva ko ibintu byose mbese sibwo sinzi uburyo nabisobanuramo rero nshobora kuba ngiyemo kwipfira oya ariko nabapfuye neza ariko nabapfuye mu mwami imana icyizere mfite biracyangana oya buriya abantu babibona ko umaze iminsi uri kwegereza imana sinababwiye ko ugiye kubatizwa nshangiye kubatizwa ariko wazagurekeza nkakora boroge ukagira ute nshakusha mu bize ni izina ry'imana ngo boroge nawe bazize boroge mu rusengero batizwa mu rusengero oya nakinaga ntabwo biranabishyiramo kamera yego ariko kugira ngo turabakunda imana ikomeze kubana namwe nari mbakumbuye ni ukuri kw'imana nari nkumbuye abantu banjye ba hano ya hari nimero nigeze gushyiraho kera nitangira gukora yutube ntabwo nzi ko abantu basubiye inyuma bakajya mu biganiro bakayishaka kugira ngo banyandikire basaba uyu mugisha ubutumwa bwanyu narabubonye kandi buri amagambo meza ariko nshinga ku mwanya wayishyiramo watsapu nta kibazo kugira ngo ijya iguma noneho niba wifuza kuba yakwandika akenshi na mesaje zisanzwe ntabwo nkunda kuzisoma ndaza kujya bandikira kuri watsapu ya nimero mujye munyandikira kuri iyo nimero ni ukuri reka mbabwire ndabashimiye ikintu nzi muri ubu buzima reka nkubwire nubwo umuntu yaza kukubwira ikintu akuryarya ariko akakubwira ikintu cyo wavanamo wowe isomo uzirengagize ko akuryarya ahubwo wumve ibyo we ari kukubwira niyo mpamvu barigisha ngo nyine mwumve ibyo mvuga ni muri ibi byo mvuga yego amagambo meza muri iyi si nta mugenzi w'imana uri muri iyi si ugiye kwita ku byano bakora wajya wumva amagambo ureke ibikorwa by'umuntu amagambo meza ni mugenzi w'imana mukomeze muyanyandikire nk'ubusanzwe ngewe na mbere ya hose nkunda kuba bwahunda umuntu umbwira neza umunyandikira neza ni ukuri narabibonye imana yo mu ijuru ibampere umugisha sinzi uburyo nabashimiramo usibye kubasabira umugisha ku mana usibye kubabwira ngo nanjye ndahari ku bwanyu nta kindi kintu nababwira mwampaye amagambo arandenga arenga umutima wanjye arenga intekerezo zanjye mbona ko byibuze kuri iyi si hari abantu bambona ko
hari cyumba mariye hari abantu babona ko hari icyo nshoboye nuko Imana ibampera umugisha wowe umbona ukabona ko hari icyo nagufasha wowe umbona ukabona ko cici hari icyo yahinduye mu buzima bwawe wowe umbona ukabona ko ushaka kwishyura ugafata iminota 30 yawe ugakurikirana ibintu mba navuze Imana ikumpera umugisha nange sinzabatenguha nzakomeza kubana namwe igihe cyose Imana intije ubuzima nzakomeza kuba mpari ndabakunda reka mabwire ngo amahoro y'Imana abane namwe naho butaka de nayo wasezera abantu sese wabansezereye yabansezeye akora nge nago nabura kubashimira mwese nshuti za Grace Chichi TV show nokuri ko Imana Imana ibereze umugisha yego ese kuvanga Imana ibaho umugisha ari byo binanira naho Imana ibaheze umugisha sinzi niba babyumvikana neza gusa turabakunda kandi Imana ikomeze kuba hafi kandi ikomeze no kubereza umutima w'urukundo bye bye see you guys I love you.